Hari umugabo ufite umwana w'imyaka nka 20 w'umukobwa, nabwo yariraga cyane ati ndajyana na papa banajyanye. Umudamu ashatse kugenda baranga bati imodoka yuzuye, umudamu yajyanye agahinda, ariko numva iyo bareka akajyana n'umugabo we n'ubundi akagenda akamenya aho ari byari kugira agaciro. Ahagana ku isaa tatu zishyira isaa yine zo kuri uyu wa gatanu mu mudugudu wa Munazi mu kagari ka Kayonza k'umurenge wa Mukarangi, nibwo humvikanye inkuru y'urupfu rw'umugabo niyo yita Jean Bosco wakoraga ikiraka cyo gucukura icyobo gifata amazi abaje kwitaba Imana biturutse ku itaka ryamuguye hejuru, nk'uko abaturage baha babihamya. Nanjye naje gusanga bari gucukura uko biri nyine, wari urimo hasi yahereza yashyiragamo itaka mu kidarabada ahereza nyine uwo hejuru nyine. Uwo hejuru iyo yakuraga ajyana hejuru biza nyine biza byo muhagana ahagana hagati byaje kuriduka bimusangamo bihita bimweyobekaho nyine. Byatewe n'uko nyine yacukuraga nyine kuba yari fosi kubera ko hari hanoroshye, niyo kintu cyabiteye ni ukubera ubutaka bworoshye kubera n'imvura nyine ibigo fosi nyine yari isanzwe n'ubundi yarajyaga hama amazi, ariko n'imvura niyo yabiteye cyane kubera haba horoshye. Rebye hari mu masaha ya saa tatu saa yine maho ngaho saa tatu maho ngaho dusanga n'ubundi barimo barakurura bakurura itaka rivamo bafite ibijerekani bibiri, ariko uko bigaragara wakururaga hasi hejuru ubwo yarimo gukurura, noneho akandagiye itaka riraduka ryose rihita rigwamo riguyemo, aho undi yabashije kurokoka ntabwo yaridukiyemo. Ubwo nuko babona ko umuntu n'ubundi yarangije ibitaka bigwirunze hejuru, yamanutse bari kure hafi nk'isaha nk'ebyiri hari byari byinshi, n'ubu riragaragara hariya rirahari. Hari umugabo ufite umwana w'imyaka nka 20 w'umukobwa, nabwo yariraga cyane ati ndajyana na papa banajyanye. Umudamu ashatse kugenda baranga bati imodoka yuzuye, umudamu yajyanye agahinda, ariko numva iyo bareka akajyana n'umugabo we n'ubundi akagenda akamenya aho ari byari kugira agaciro. Byari n'uwo mwana we nubwo bajyanye, umwana ubu ntituzi uko ameze kuko yajyanye agahinda kenshi cyane, n'umukecuru nawe afite agahinda ntituramenya amakuru. Umwe mu batwara abagenzi ku igare agaruka ku mpamvu nyamukuru y'uru rupfu rwe yaje atwaye nyirurugo Emmanuel Ntiziyaremye, aje kureba uko akazi kagenze ndetse no guhemba abakozi. We rero nge nazanye umubosi wa hano, maze kumuzana dusanga barangije gucukura, ubundi bari bamaze gucukura metero enye. Maze gucukura metero enye bosi wa hano arababaza ati hari ukuntu twakongeraho izindi? Mugabo ati nta kibazo twazongeraho, ndati mushyireho metero imwe. Ararangije aho umugabo wacukuraga ati ngewe ntago nakongeraho metero imwe, ntago nayigira hasi. Ati kuko metero imwe nta kindi kintu ntago nahemba uyu urimo gukurura itaka ngo ngire icyo nsagura. Undi ati se urifuza zingahe ko twakikongeraho zingahe? Undi ati kereka eshatu. Nasize ubwo arimo kubabwira ati muzongereho nta kibazo. Bari kubahemba bashore kuko wenda enye nge ntabwo mbizi nimba enye bari bazi yari yabishyuye. Uwo nasize badiringa kuri eshatu bari kongeraho. Yababwira ati mwongereho imwe, ndaratije ati kereka eshatu. Nahise musigaho ngaho arambwira ati kankwishyure nigende wigende. Ubwo rero nasize ari byo badiringamo. Aba baturage bakomeza bagaragaza ko urupfu rw'umugabo rwabayemo uburangare, bakagaragaza icyifuzo cy'uko utanze akazi yajya aba afite ubwishingizi mu gihe bigaragara ko ako kazi kashyira ubuzima mu kaga. Natwe turabatekinisiye turabafundi, iyo tugiye kumena dare ahantu tugira mezire za dare agomba kugera, tugira n'uburyo umuntu agomba kugira gute kubungabunga umutekano w'ikintu tuba ko hazakorwa n'abantu benshi. Wasanga rero niba cyamanutse kikariduka cyaridutse bitewe n'ubutaka uko bumeze, ese n'uburyo bitateguwe neza. Bano bantu bacukura amafosi, hari abantu bacukura bakagera muri metero 15-20. Ubutumwa nge natanga, bano bantu bacukura amafosi bakagombye kuba nibura bafite ubwishingizi, bafite nka siranse bakajya mu bwishingizi, yagira impanuka nk'iyi ngiyi umuryango ukamukurikirana. Njyewe nibwo butumwa natanga.
Ubuyobozi bw'umurenge wa Mukarange Ntambara Innocent Umunyamabanga w'umurenge wa Mukarange ubwo twamuvugishaga ku murongo wa telefone yavuze ko ari mu nama ariko asubiza mu butumwa bugufi yemeza iby'urupfu rwa nyakwigendera Jean Bosco agira ati nibyo yamaze kwitaba Imana mu bitu turimo kureba uko wagezwa ku bitaro ngo wasuzumwe hemezwe urupfu rwe ngo atarayabwe nakuraramo n'ibyo abaturage bakomeza baganiraho bavugaho mu matsinda ariko bakavuga ko banabonyemo isomo ngo mu gihe bararangije akazi bityo ko inyongezo akenshi dahira benshi ngo dore ko nyakwigendera rero nasoje akazi agasabwa kongeraho izindi metero ari nazo zabaye intandaro y'urupfu rwe Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, Karere ka Kayonza, mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Nazinyongera kabisa. Ubwo njyewe nahise nkata, nisubire urabona umugabanye ni ukunyonga igare. Nabaturage mu dugudu wa Cyataka gari ka kabiri umurenge wa Kivumu wa karere ka Rutsiro batabaze umujyango wa Nihorere umaze ameza abiri rukurara hanze nyuma yasabwe n'ubuyobozi ko ngo yasakamba inzu yaratiwemo ngo akazafashwa guhabwa amabati. Ikibazo twahuye nacyo nyine ubuyobozi bwatwemereye ko bugomba kuduha amabati. Ubwo igihe cyo kuvuga ngo barayatanze bayaha bamwe birangira amabati ngo ashize. Dukomeza gutegereza ko hazaboneka kandi ntayo twigeze tubona ariko nyine mu gihe cyo kuvuga ngo bagiye kuyatanga nge nahamagaye mudugudu namubwira ntese yamabati ko bagiye kuyatanga none bigende gute mudugudu ngewe yansanze kumurenga arambwira ngo mbese ubwo nawe uri uzi neza kuri mu mubare w'abarafata amabati namubwira ati none ikibazo ni ikihe ngo nuko ngo ngweho ngo namabati ngo barayampa ngo nyashyiri wanje ngo nimara kuyashyiri wanje ngo ngewe amabati ngo uzayafata ngo nyuma ngaruko warangije ngo gukuraho ibisenge byose twebwe twabonye azakambuye tumubajije atubwira ko ari ubuyobozi bwamutegetse iyo kibazo nawe arahangaha nakwibwirire kuko babimubwira sinari mbari ariko twewe twaje kubimenya ko yasakambuwe kubwo buryo yasakambuye kubwo buryo ari hanze baduhaga icyizere ko umunsi wasakambuye kino gisenge kikagaragara ugomba kurara ubonye amabati uwo muturage ni Ihoreye Odira akomeza avuga ko ngo warangikijwe nawe yakinga umusaya mu gihe imvura iguye ni ukubamo imvura yagwa ubwo umuntu agashaka uburyo kiyakwikinga muri karagahemu kureba nyine yari nyinshi nawe uri kubyumva igeramo ndani ikatunyagira ariko iyo ari gakeya kano gahema gafasha umuntu nanone kandi abo baturanyi be bakomeza bavuga ko ngo bahora bahangayikishijwe n'uko iyi nzu ngo ishobora kuzamugwaho ngiyi nzu yigeze nawe uyigezeho ngo nyamakuru urayirebeye nawe urebe ubwo batura bufite ariko ndakindi gikorwa twe twarenzaho nyine ng'abaturage b'akagari ka kabiri mu murenge wa Kivumu b'ingwenge dufite kwa uriya mugabo na uriya mugore n'abari abana dufite imbungenge ko kira gitanga itanga cyabo imvura ishobora kugwa ikikaba cyabagwaho ugasanga abaturage tugize ingorane kandi noneho nyakubahwa perezida wa repubulika yarababwiye ati mujye muri uyu muturage utishoboye wenda tumufashe tumubone n'amabati nubwo agaba nka 25 ariko akayabona nawe akajya heza hari ngo ubuyobozi bubonye aramutse ameze nabi bakatubwira ati ntituze dutanga umuganda cyangwa iki turebe icyo twamufasha ariko ubwo acyari mu maboko y'ubuyobozi ko muri mbwiye kumufasha twendakende twarenza bakomeza basa ubuyobozi ko ngo bwafashe umuturage agahabwa amabati nk'uko yabisezeranyijwe ikifuzo nuko mwabwira umurenge nguko bari gusakarira abandi nawe bakamusakarira nawe bakamufasha urabona ko imvura igiye kugwa wenda imvura ikazasanga umurenge gwarampaye amabati nawe garamakumbwe gwe yigoya akayacira injuro akareba ko nawe yabona utubati ngabandi icyo turi gusaba uko wenda mwadufasha badukorera ubuvugizi wenda ayo mabati akabone ku murongo wa telefone BTN TV ganira n'ikiziza Ruda umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kivumu yadusabye ko twabwira uyu muturage ngo akazajya kumureba ku biro by'umurenge imwe mu nkingisha Leta y'u Rwanda yubakiyeho muri politiki yayo ni imibereho myiza y'abaturage mu gushyira mu bikorwa umugambi guverinoma y'u Rwanda yubakira abatishoboye ikabafasha no kubona inkunga zitandukanye zigamije kubafasha kwikura mu bukene Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro.
Aha hani mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu kagari ka Munini hari umuturage witwa Muzindutsi Epaphrodite. Uyu muturage avuga ko mu masaha mu gitondo yabyutse maze agasanga hari abantu biraye mu rutoki rwe bagafata umuhoro bakagenda batema amabere y'ibitoki, nyamara ariko ngo ntibigeze babitwara, ahubwo ngo ni nk'ikimenyetso cyo kumugaragariza ko bashobora kuzamugirira nabi. Akaba ariyo mpamvu avuga ko ngo yishinganisha ngo ndetse n'abakoze ibi bakaba bashakishwa maze ngo bagahanwa. Uburyo nabimenye nabaje kumuhuruza mu rugo nambwira ati wagiye mu rutoki ukareba ibyabaye ko atari ukwiba ari ubugome ari iki. Abaye bantemeye ibitoki nk'uko mwabibonye kiriya kirinda kuneka, ikindi nacyo babikatira hejuru. Nge n'ubugome ni nk'uko bakantemye cyangwa bagatema wanjye. Nubwo avuga ibi atunga agatoki murumuna we ngo basanzwe bafitanye amakimbirane ko ngo yaba ari we wakoze ibe, kuko ngo nta gihe cyari gishize amutegeye mu nzira maze ngo ashaka kumwambura amafaranga yari afite, ariko uyu muturage ngo aza kuvuza akaruru atabarwa n'abaturanyi be. Abashinzwe iby'iperereza bakaperereza byamufata akaba yabihanirwa. Ndakeka akabaje bere kimasi dore ko ari buherutse kuntega mu minsi yashize mu kizwano uyu witwa Leopoldi, kuburyo yahise amutera n'amacupa ku manywa y'ihangu. Ntacyo nzi ni uko icyo gihe yanze kunyambura gusa agahita yumva ko abaturage babimenye akumva ari nk'igomwa yenda ya kuko ni igihazi yaratunaniye. N'ubu n'umugore yaragiye ntawe uhari kuva yakora ibi umugore yahise agenda niba ari byo byatumye agenda. Aba baturage nabo babona ko ngo iby'umuturanyi wabo yakorewe byo kujya mu rutoki rwe maze bagafata imihoro bagatema amabere y'ibitoki byeze, ibi bitoki ntibabitware, nabo babona ko ngo icyo ari ikimenyetso cyo kumwereka ko ari ubugome umuturage ashobora kuzakorerwa. Ari nk'umuntu wabijyana ukabijya kubirya binyi ibyo by'abantu nkese ubu nk'umuneke ubungubu uragura amafaranga ibi myiza ijana 50 none se ubungubu uyu muntu yakigera akakirya byari kumutwara iki cyangwa akakimusaba? Iri ni igomwa, inzu ubugome ahubwo. Ubuse afite nk'umwana we akakirya ntiyaramuka nsungu nitungo se agihaye byibura. Mu byifuzo by'aba baturage bakifuza ko inzego z'ubuyobozi zakora iperereza kuri uru rugomo ruteje urujijo, abakoze ibi ngo bakaba bashakishwa bakabihanirwa n'amategeko. Ibi ni nabyo Epaphrodite nawe asaba ko ngo hakorwe iperereza ngo ndetse ngo n'uyu murumuna we basanzwe bafitanye amakimbirane nawe ngo agakorwaho iperereza kuko ngo amutunga agatoki. Icyo twakwifuza ni ugushakisha uwakoze ibi bintu dore ko ngo banava n'indimwe, ntabwo ari dore ko bava indimwe. Ese ubu ko yumvise ko yagize ibyago yaraje nka mukuru we aranahagira nibura ati ibyo numva ni ibiki? Urumva hari umutekano yashakishwa ndetse aramutse abonetse yaharwa ko yishe abantu benshi ku gifu cyabo, yaba ari umwana we ntariye, uyu nawe ntariye, gusa ibi ni ibintu koko. Ikivuzo cyanjye ni uko yaboneka bakamushyira hagati mu baturage bakamwereka ibingibi abaturage biboneye bamaze iminsi bareba. Ubu nimugoroba yaza kuza kubitema. Birambabaje umuntu w'umusaza nkanjye ngaburira abana nawe ntabwo yaza mu rugo ngo muheze, ariko kuva icyo gihe icyunamo cyatangira nibwo yanteze, ntabwo turavugana kugeza iyi saha. Ibi byatumye umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone agerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango, ariko nawo nibigeze batwita. Mu gihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Urebye uburyo ibi bitoki byatemwe ni nk'ikimenyetso cyo kwereka uyu muturage ko ashobora kuzagirirwa nabi, ariyo mpamvu yishinganishije mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo ikizamubaho inzego z'ubuyobozi zizabe zamaze kubimenya. Iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni, aha ndi mu murenge wa Ruhango, ndi mu kagari ka Munini, ni mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo.